ndabashoje bakunzi biri muri aho amakuru yanyu nifuje kuza ngo twongere tuganire ku ijambo ry'Imana twibukiranye kuko ijambo ry'Imana ari ugozaho ari uguhora abantu bibukiranye ariko uyu munsi naje kugira ngo twongere twibukiranye ku ijambo ry'Imana ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana mu byahishuwe ibice 21 21 duhereye ku murongo wa mbere haravuga ngo titi iravuga ngo iby'ijuru rishya n'isi nshya mbona ijuru rishya n'isi nshya mumbabarire mbona ijuru rishya n'isi nshya kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byashize n'inyanja yari itakiriho mbona ururembo rwera Yerusalemu nshya rumanuka ruva mu ijuru ku Mana rwiteguwe nk'uko umugeni arimbishirizwa umugabo we numva ijwi rirenga rivugira kuri ya ntebe rivuga riti dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu kandi izaturana nabo bazaba abantu bayo kandi Imana ubwayo izabana nabo ibimana yabo izahanagura amarira yose ku maso yabo kandi urupfu ntiruzabaho ukundi kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi kuko ibya mbere bishize yicaye kuri ya ntebe iravuga iti dore byose ndabihindura bishya kandi iti andika kuko aya magambo ari ayo kwizerwa n'ay'ukuri kandi iti birarangiye ninjye rupfa na omega itangiriro n'iherezo ufite inyota nzamuhera ubuntu kunywa ku isoko y'amazi y'ubugingo unesha azaragwa byose nanjye nzaba imana ye nawe abe umwana wanjye unesha azaragwa byose nanjye nzaba imana ye nawe abe umwana wanjye ariko abanyabwoba n'abatizera n'abakora ibizira n'abicanyi n'abasambanyi n'abarozi n'abasenga ibishushanyo n'abanyabinyoma bose umugabane wabo uzaba mu nyanja yakumuriro n'amazuku ariyo rupfu rwa kabiri Imana idufashe cyane aya ni amagambo umugaragu w'Imana Yohana yanditse ayandika ahishuriwe n'Imana mu iyerekwa ari mu mwuka intangiriro z'iki gitabo byerekana ko uyu Yohana ibyo yabonye ibyo yeretswe yabibonye ari ku kirwa cyitwa Patimosi ahantu hagati y'inyanja ku musozi w'ikirwa nta kintu cyabagamo habagamo inyamaswa hakabamo n'ibindi bisimba by'ubwoko butari bumwe ariko umunsi umwe Bibiliya yavuga ngo ari mu mwuka agiye kubona ari mu mwuka umwami aramusura umwami aramuganiza kuko icyo gihe yavuze ngo igihe kimwe nari mu igihe cy'umwami nari mu mwuka hanyuma Imana iramuganiza imubwira amagambo menshi iramusobanurira imubwira iby'amatorero arindwi imubwira uko bizagenda Imana idufashe none uyu munsi wa none ndagira ngo tuganire kuri iri jambo Yohana ari mu mwuka ari mu iyerekwa abona ijuru rishya abona n'isi nshya kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byashize kandi n'inyanja yari itakiriho niyo mpamvu aravuga ngo mbona ururembo rwera Yerusalemu nshya rwamanutse ruvuye mu ijuru aravuga ati rwari rurimbishijwe nk'uko umugeni arimbishirizwa umugabo we
aravuga ati numva ijwi rimbwira ngo dore ihema ry'Imana ari hamwe n'abantu bayo kandi izabana nabo izaturana nabo kandi izahanagura amarira yose ku maso kandi urupfu ntiruzabaho ukundi kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi Imana idufashe cyane abona ijuru rishya abona n'isi nshya kuko isi ya mbere n'ijuru bya mbere ngo byari byashize niko Bibiliya ivuga kandi ngo n'inyanja yari itakiriho Imana idufashe cyane ururembo ni ururembo yabonye rumanuka ruva mu ijuru rurimbishijwe nk'uko umugeni arimbishirizwa umugabo we bishaka kuvuga iki bishaka kuba ko ururembo nirwo abera bazabamo nirwo abera bazaturamo nirwo abera baziberamo n'umurwa w'abera ni kapitali y'abera baziberamo ariko Bibiliya iratubwira ngo abantu bazabamo na abantu bategereje na abantu babaye hafi y'Imana bakiri mu isi baba hafi y'Imana bagendana n'Imana bubaha Imana niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo aba bantu Imana ngo izaturana nabo ngo izabana nabo kandi ngo izahanagura amarira yose baririye mu isi ayo marira rero ni imibabaro abantu bagiye bacamo ni ingwane bagiye bacamo ni intambara bagiye bacamo ni ibibazo by'uburyo butari bumwe abantu bagiye bacamo ariko barihangana Bibiliya avuga ngo rero ngo dore ngo abantu bazaramuka binjiye muri urwo bwami bazaramuka bagiye muri urwo bwami uzaba bwarabageneye bazinjira muri ururembo rwera Yerusalemu mushya nirwo rurembo ruzabamo abantu bakunze Imana cyane bagenze uko Imana ishaka bagenze uko Imana ishaka Imana idufashe noneho Bibiliya ikomeza kuvuga ku murongo wa gatanu muri ibyo bice 21 iravuga ngo dore byose ndabihindura bishya kandi atandika kuko aya magambo ari ayo kwizerwa kandi ati birarangiye ninjye Alfa na Omega nitangiriro n'iherezo hanyuma hepfo arakomeza aravuga ati rero ariko abanyabwoba n'abatizera n'abicanyi n'abarozi abo bazajya mu umugabane wabo uzaba mu nyanja y'akuru n'amazuku Imana idufashe ibi bintu birasaba ikeru birasaba kugira ngo umuntu ahagarare neza muri iyi minsi ahagarare neza muri ibi bihe bigomeye ahagarare neza kuko Bibiliya iravuga ngo uwo murwa abantu bazawujyamo na abantu bakoreye Imana uko ishaka na abantu bagenze uko Imana ishaka na abantu bakoze iby'Imana ishaka Imana idufashe ngo ariko abantu batizera bafite ibibazo bikomeye kutizera kutizera ni icyaha gikomeye cyane kutizera uti ibyiringiro kutizera bituma nta mwanya ushobora kubona mu by'Imana kuko kintu cyose urize iyo wizeye urushaho gutegereza iyo wizeye biguha imbaraga zo gutegereza umwami wawe iyo wizeye ukagera mu ntambara kuko ari cyo wizeye ubasha kwicamo neza iyo wizeye nta ntambara ziguhungabanya iyo wizeye nta kintu kiguca intege ngo unanirwe Imana idufashe cyane ngo ariko abatizera n'abanyabwoba n'abanyabinyoma n'abicanyi n'abarozi umugabane wabo uzaba umunyanja yakumuna amazuku niko birivuga Imana idufashe cyane Bibiliya yerekana yuko ururembo ari urw'abera bazabamo Bibiliya yerekana n'imyubakire yarwo ko rwubatse Bibiliya yerekana nuko imyitwarire y'abantu bazarubamo bazaba bateye Imana idufashe cyane kandi Imana itugirire neza Imana itwongerere umwuka wayo wera kugira ngo Imana idushoboze Imana idufashe cyane kandi birarangiye ninjye Alfa na Omega n'itangiriro n'iherezo ni ukuvuga ngo nta wambangirije kandi ntawambangirije kandi nta nuzamperuka kuko Imana ariyo yonyine nta wayibangirije kandi nta nuzayiheruka Imana idufashe
kandi Imana itugirire neza, ariko Bibiliya yerekana yuko abantu bose batagenda uko Imana ishaka, Imana ntago bazinjiye muri ururembo. Ku murongo wa munani, ariko abanyabwoba n'abatizera n'abakora ibizira n'abicanyi n'abasambanyi n'abarozi n'abasenga ibishushanyo n'abanyabinyoma bose umugabane wabo uzaba mu nyanja yakumuriwe n'amazuku arirwo rupfu rwa kabiri. Urwo ni urupfu rwa kabiri rw'abantu batagenze uko Imana ishaka, barabyirengagije barabireka, kandi berihanga baba mu bindi, bihanganira mu bindi bintu bitari iby'Imana, iby'Imana barabireka. Hari abandi bashoboye kubimenya ariko birabananira barabireka babivamo. Bibiliya ariko ikavuga ngo mbona ijuru rishya n'isi nshya, ibyo kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byashize n'inyanja yari itakiriho. Urwo rurembo n'urw'abera bazabamo. Imana dufashe cyane. Urwo rurembo n'urw'abera bazabamo, urwo rurembo n'urw'abatunganiye Imana bazabamo, urwo rurembo n'urw'abantu bemeye bakihangana, bagahura n'ibibazo bakihangana, bagahura n'ingorane bakihangana, bakizera. Kuko Bibiliya itubwira ngo abatizera n'abanyabinyoma umugabane wabo uzaba mu nyanja yakumura n'amazuku. Imana dufashe cyane. Bibiliya itwereka iby'urwo rurembo. Urwo rurembo rurakomeye, abera bazabatuyemo. Urwo rurembo ni ururembo rwiza rw'igikundiro abera Imana yabateguriye kuzabamo. Imana idufashe. Ku murongo wa cyenda haravuga ngo haza umwe muri ba bamarayika barindwi bari bafite izabya ndwi zuzuye ibyago birindwi by'imperuka, avugana nanjye arambwira ati ngwino nkwereke umugeni, umugore w'umwana w'intama. Anjyana ku musozi munini kandi muremure ndi mu mwuka. Imana dufashe cyane. Bigaragara yuko ibintu byose Yohana yabonye byari mu buryo bw'umwuka, si ubwenge bw'abantu. Ibi bintu kandi ntabwo bisobanurwa n'ubwenge bw'abantu, ntabwo bitekerezwa n'ubwenge bw'abantu, ntabwo bitekerezwa n'ubuhanga bw'abantu, ahubwo ni umwuka wera wabibwiye Yohana. Birandikwa kugira ngo bigere ku batuye isi atazagira icyo yireguza. Imana ishimwe cyane. Anjyana ku musozi kandi muremure ndi mu mwuka, anyereka ururembo rw'era Yerusalemu rumanuka ruva mu ijuru ku Mana, rufite ubwiza bw'Imana kurabagirana kwarwo gusa n'uko ibuye ry'igiciro cyinshi cyane nk'ibuye ryitwa yasipi ribonerana nk'isarabwayi. Imana idubone cyane. Ku murongo wa 18, inkike zarwo zubakishijwe yasipi, naho ururembo ubwarwo rwubakishijwe izahabu nziza imeze nk'ibirahure byiza. Imfatiro n'inkike z'urwo rurembo zirimbishijwe amabuye y'igiciro cyinshi y'amoko yose. Urufatiro rwa mbere rwari yasipi, urufatiro rwa kabiri rwari safiro, urufatiro rwa gatatu rwari karikedeni, urwa kane rwari samaragido, urwa gatanu rwari serodiyo, urwa gatandatu rwari sardiyo, urwa karindwi rwari kiroselito, urwa munani rwari beruro, urwa cyenda rwari topizi, urwa cumi rwari kirusopaso, urwa cumi na rumwe rwari wakinto, urwa cumi na kabiri rwari emetisoto. Amarembo uko ari 12 yari marigarita 12, ururembo rumwe rwubakishijwe marigarita imwe. Utyo inzira nyabagendwa
iyo muri urwo rurembo ndababwira amakuru yayo indira nyabagendwe muri urwo rurembo inzira nyabagendwe yo muri urwo rurembo yarishyigirijwe izahabu nziza isa n'ibirahure bibonerana. Imana dufashe cyane icyitonderwa icyakora sinabonye urusengero muri urwo kuko umwami Imana ishobora byose n'umwana w'intama ariho rusengero rwarwo urusengero rwarwo umva neza umwami Imana ishobora byose n'umwana w'intama ariho rusengero rwarwo kandi urwo rurembo ntirugomba kuvirwa n'izuba cyangwa n'ukwezi kuko ubwiza bw'Imana aribwo ubwiza bw'Imana Imana ishimwe kandi ururembo ntirugomba kuvirwa n'izuba cyangwa n'ukwezi mwumve neza kuko ubwiza bw'Imana aribwo ruvira kandi umwami umwana w'intama ari we tabaza ryarwo niwe tara ryarwo niwe urumurikira aho ngaho niwe urumurikira niwe tara muri urwo rurembo nta mashanyarazi abayo umwami Imana n'umwana w'intama niwe bamurikira amahanga yose azagendera mu mucyo warwo abantu bo mu isi bazaniye ubwiza bwabo amarembo yarwo ntazugarirwa Imana ishimwe ku manywa na hato kuko ijoro ntaribayo aha ni ahantu heza cyane kandi bazazanayo ubwiza n'icyubahiro bw'amahanga muri rwo ntihazinjiramo ikintu cyose gihumanya cyangwa gukora ibizira akabeshya keretse abanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama Imana ishimwe murumva urwo rurembo ukuntu rumeze murumva urwo rurembo ukuntu rukomeye urumva urwo rurembo ubwiza bwarwo abantu barwitegura bakiri hano ku isi abantu barwitegura bakiri kuri uyu mubiri kuko biriya yavuga ngo amarembo yaho ntazugarirwa kandi urwo rurembo rwabwo ruzavirwa n'umucyo w'umwana w'Imana n'umwana w'intama Imana idufashe ntihazabayo umwijima ukundi ntihazabayo ijoro ukundi Imana ishimwe abazaba bagezeyo bafite ibyishimo abantu bazaba bagezeyo bafite ibyishimo byiza muri iyi minsi ntabwo dukunda batekereza muri iyi minsi sizikunda abantu bibaza muri iyi minsi sinzi abantu babyibuka muri iyi minsi sinzi abantu babibona muri iyi minsi niyo sinzi niba abantu bazi ko zaba muri iyi si gusa ariko ijambo ry'Imana iravuga ngo mbona ijuru rishya n'isi nshya mbona ururembo rwera rwera Yerusalemu nshya rumanuka ruva mu ijuru rurimbishijwe nk'uko umugeni arimbishirizwa umugabo we urwo rurembo ni gapitali y'abera aho ni abantu abera bazatura abera bari muri iyi si abera abantu bari muri iyi si bakirizwa muri iyi si bagendera muri iyi si bahuramo n'ibibazo bahuramo n'ingorane bahuramo n'intambara bahuramo n'ibibagoye ariko bibiliya iravuga ngo azahanagura amaso azahanagura amarira yose ku maso baririye mu isi Imana idufashe azabahanagura amarira yabo baririye hano ku isi Imana idufashe ijambo ry'Imana rikongera kuvuga ngo dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu bayo kandi tuzabana n'Imana Imana ishimwe cyane tuzabana n'Imana ubuziraherezo tuzabana n'Imana imyaka miyere na miyere imyaka myinshi wowe ucitse intege wowe bigoye wowe binaniye irembo rirahari umva umugaragu w'Imana Petero
yandika mu rwandiko rwa kabiri ibice bitatu arandika ngo bakundwa nkuko yasezeranije dutegereje ijuru rishya n'isi nshya ibyo gukiranuka kuzavamo Imana dufashe cyane kandi ijambo ry'Imana rikavuga ngo ufite icyo byiringiro yiboneze nkuko nuwaboneye Imana idufashe kandi Imana itugire neza ndeye ngo dusenge Imana ari kumenye ko hari ntaho yabera abijanika mu bintu byose bitabarora biragusaba ngo niba warakiriye agakiza n'ubundi komeza umurongo w'agakiza komeza umurongo wirinde mu gihe ukiri hano ku isi utaraba mu mubiri utegereze igihe Yesu azazira hari igihe yaza ukiri ku isi hari n'igihe yaza udahari ariko Bibiliya yo iravuga ngo abasinziriye muri Kristo Yesu ni bo zabanza kuzuka kugira ngo bahuye n'abazabakira basanganire umwami mu bicu umva nawe umva hari isumbwa rikomeye kuko umuntu wese wateguriwe kuzinjira muri rurembo agomba kuba atunganye agomba kuba agenda neza agenda kuba afite ubuhamya bwiza agomba kuba nta bibazo agira nta bindi agira bindi bimuca intege ngo bimunanize intambara zose akihangana ibyamunaniye akihangana uwaroga akabireka utizera akabireka umunyabinyoma akabireka Imana idufashe ndagira ngo mbabwire tuti za Buri TV mube maso kuko mutazi igihe umwami wacu azagarukira Imana idufashe cyane haleluya hanyuma muri iyo minsi abantu bageze muri ibyo bihe bageze muri icyo gihugu kapitali yabe kapitali ziriho ku isi ahantu henshi abamakapitali ku isi ageze agapitali kandi zubatse neza kandi zimeze neza abantu bajya bambwira ngo muri Amerika ngo horobatse cyane ngo ahantu hote cyane ngo hari imijyi myiza ikomeye cyane ariko umujyi wo mu ijuru haleluya iyo mijyi hano ku isi yo ivirwa n'amashanyarazi ivirwa n'umuriro uturutse ibunaka n'ibunaka ariko icyo cy'igihugu uwo murwa urwo rurembo rw'abera abazarubamo bo ntago bazamurikirwa n'itara kundi ntibazamurikirwa n'itabazo kundi ahubwo ubwiza bw'Imana n'ubwo umwana w'intama nibwo bazabamurikira Imana idufashe kandi Imana itugire neza ndagira ngo nkwinginge wongere ugarukiye mu nzira n'ubwo unaniwe ariko hari umurwa wabera bazaturamo niyo mpamvu Pawulo agaze i Filipi abonye ukuntu bameze areba ukuntu bishimye areba ukuntu imineze banezerewe muri uwo mujyi ngo arababwira ati twebwe iwacu ni mu ijuru niho dutegereje ku mukiza azava uha uyu mubiri upfa uyu mubiri urwara uzavaho tukambuka umubiri w'ubwiza Imana idufashe kandi Imana itugirire neza ndagira nkwifurize kuzataha muri uriya rurembo rwiza rw'abera Imana idufashe cyane kandi Imana itugirire neza ndagira ngo dusenye Imana urakoze mwami Imana yacu urakoze gukura Imana idahinduka urakoze kuri Imana itarabanura abantu ku butoni urakoze kuri Imana ishyikira ijambo ryayo ndakwinginze kugira ngo ijambo ryawe urishyigikire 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 ijambo ryawe umwuka wera arishyigikire umwuka wera arijyane hose umwuka wera aryumvishe ku isi yose ari muri Amerika ari muri Afurika ari muri Afurika ari muri Aziya Mana ijambo ryawe rifata umwanya mu bugingo ari mu Bufaransa ari mu Bubiligi ari mu Bushinwa Imana idufashe ahantu hose umwuka wawe wera nakwizira ijambo abazaryumva abazarumuka ryumvishe umwuka wera azabasobanurire kugira ngo bazasobanukirwe abazabuka baryumvishe umwuka wera azabakumbuza ururembo ururembo abera bazabamo Mana bagukoreye neza bagenze uko ushaka azabasobanurire kugira ngo bagire ibyiringiro azabongereye kwizera abamajije gucika intege abamajije kunanirwa abamajije kumva bagize intege nke abamajije kwiheba kubw'ibibazo bafite kubw'ingorane bafite kubyo bahuye nabyo hano ku isi yongere abasobanurire yongere abongeremo imbaraga urakoze Mana kukubyumvishe kandi uzakomeza Mana kuvuga ubutumwa
ku isi yose, aya magambo akagera ku isi yose, abayumvise bose bakongera bagahindukira, abanyantege bagahindukira, mana yacu ishobora byose, abafite intege nke bakongera bagahindukira, abagifite kwizera ukabongera kwizera, kugira ngo bakomeze gutegereza, kugira ngo bazinjiye muri rurembo rwiza rw'abera Imana yateguye. Urakoze ko mubyumvise, kandi urakoze ko mana yo utiye kubaza kubana natwe ni yo kubaza kudufasha muri byose. Tubisabye mu izina rya Ugiye Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha. Nomero zange za telefoni ni 0788 592 58 5 8. 0788 592 58 5 8. Imana ibahe umugisha, kandi mukomeze muzirikane ijambo ry'Imana kugira ngo duhore twiteguye, kuko aka gakiza twabonye icyo kagendereye ni ukutazakwiza muri rya rurembo mu murwa w'abera. Imana ibahe umugisha.